Haleluya! Imana izaza, izaza ubyibagirwe, ubyibagirwe, iguha umuryango we wakuze ata muryango ugira, iguha urugo, iguha abana, wibagirwe ko utigeze kubaho udafite umuryango, ubyibagirwe, ubibare nk'inkuru. Wowe uri aho ushobora kuba umaze igihe udafite abana, ukagira isoni: "Imana, kubera iki ntafite urubyaro?" Ariko Imana izaza ubyibagirwe, ikumara izo soni zose, ikubwire ngo: "Ndaje mwana wanje, ndaje nkumara izo soni." Iguha abana, iguha abana beza, iguha abahungu n'abakobwa, uzibagirwe. Yego, uzibagirwe, bisigara bibagwa nk'aho mengo usigara ubivuga nawe, utanga ubuhamya, ukomeza abandi. Rero Imana yacu ni Imana itabesha, ntawayizeye, ntawayiringiye. Mwibuke Ana. Ana yari afite igisuzuguro imbere ya Penina, ariko igitondo kimwe Imana iramwibuka, iramubwira ngo: "Ana, genda nawe uheke." Shalom, shalom bene data. Twongeye kandi gushimira Imana yongeye kandi kuduha uyu munsi mwiza kugira ngo tuwishimiremwo, tuwunezererwemwo nk'uko bisanzwe. Iyo twagiriwe umugisha wo kubyuka, nkunda kubibabwira buri munsi, umuntu wese aja abishimira Imana rwose. Nubwo utoba urabona ico kugaburira umwana, nubwo ushobora kuba uriko urabona hari ibintu bitariko biragenda neza, ariko nimba waparvenye kubyuka, ugaparvena kuba uri amahoro, ugaparvena kuba uri muzima, nuko hariho ibyiringiro yuko ibintu byose bishobora gushoboka bigahinduka. Rero iyo wabonye byakunze, wabyutse, ushobora kuvuga, nawe uri kwa muganga, haba hariho ibyiringiro yuko Imana ibasha kugusanga ikagukiza. Rero twongeye gushimira Imana ituboneye kano kanya ko kongera kuza ngo tuvuge ijambo ryayo, tuyisenge, tuyishimire kuba imirimo myiza idukorera ku munsi ku munsi. Rero muri wa munsi mwiza Imana yongeye kuduha kugira ngo twongere dusenge, dusenge, dusengere umunsi wacu, dusengere ubuzima bwacu, dusenge, tuvuge kugira neza kwayo, dusengera mu ijambo ry'Imana, tubivugaho, tubiganiraho, hama dusenge. Kuko iyo umuntu asoma ijambo aba ariko arasenga nanone, kandi tugasenga no mu bundi buryo, tubwira, tuvugana n'Imana. Rero ntiducike intege, ntiducogore, dukomeze gusenga kugeza mu munsi Yesu azazira. Ego, hama rero reka dusangire ijambo ngiye kubaganiriza uyu munsi. Ni ijambo ryiza, ni ijambo nkunda cane, nkunda cane. Ni ijambo riri mu Baroma, igice c'icumi, umurongo wa 11. Haravuga ngo: "Kuko ibyanditswe bivuga biti: 'Umwizera ntazakogwa n'isoni.'" Niryo jambo nshaka ko tuganira. Ndashaka ko tuganira ku ijambo rivuga ngo umuntu wese, ni ijambo tugiye tuganireho, tuza no gusengeramo. Nta muntu n'umwe, nta kintu na kimwe, nta migambi n'imwe y'umwanzi izigera isohora ishaka gutuma dukorwa n'isoni. Yesu ashimwe. Hano umwanditsi yavuze ngo, yari Pawulo abwira Abaroma, arababwira ngo: "Reka ndababwire mwe Abaroma mwe, nta muntu n'umwe wizeye Imana azigera akogwa n'isoni." Nico nshaka ko tuvugaho. Rero dusengeremo, tubwire ibintu byose ubona bishaka kukoza isoni, ubwire ikintu cose ubona ko gishaka kuza, gishaka nkaho gishaka kukoza isoni, kirashaka kugukura muri urwo rugo, kirashaka kwereka yuko ubuzima ubayemwo buteye isoni, kirashaka amajwi akubwira ngo uzakorwa n'isoni. Tubabwire ngo ntibikunda, kuko twizeye Imana itazigera yemera ko dukorwa n'isoni. Imana yacu ntabwo izigera yemera ko dukorwa n'isoni. Mwene data, ndiko ndabikubwira, Imana yacu ntabwo izigera ibyemera ko dukorwa n'isoni. Ntabwo izahera kuri wowe kukoza isoni nimba uyizeye. Ndiko ndakubwira iryo jambo, ndiko ndabikubwira kuko mbizi neza. Hari igihe umwanzi azana ikintu. Mu buzima bwawe akazana, ukabona neza gisa nkaho ugiye kwegera umuryango wawe, gishaka gutuma ukorwa n'isoni, ariko ukabona Imana iraje igikuyeho, kuko ari Imana nyine ibitangaza, kuko ari Imana nyine itajya yemera ko dukorwa n'isoni, kuko uba wayizeye. Ndashaka kubwira rero iki: nimba uri ahantu wumva wacitse intege, ushobora kuba uriko urabona ibintu mu buzima bwawe bitariko biragenda neza, uri kuvuga ngo: "Mana, kubera iki ushaka kwemera ko nkorwa n'isoni? Kubera iki ushaka kwemera ko runo rugo runanira? Kubera iki ushaka kwemera yuko uno mwana bimeze gutya?" Nimba umwana yakunaniye, ndakubwira ngo hacariho ibyiringiro. Imana izongera kandi uwo mwana imwubake, imugire muzima. Imana izongera kandi urwo rugo igubake. Ntukomeze gutekereza ngo isoni, isoni, isoni. Nimba umwanzi hari aho yinjiye, akinjira mu rugo rwawe, bigasa nkaho ariko urakorwa n'isoni muri karitsiye, baguma bajyana inzara, byaramunaniye, amadeni ni menshi ku rugo iwawe, barakureba bati: "Umva, isoni zaragukoze." Ariko Imana irakubwiye ngo ntuzakorwa n'isoni, izaza igushumbushe, izaza ibihindure. Reka dusome muri Ezayi c'est 54, ku murongo wa dore ku murongo wa 4. Haravuga ngo: "Witinya, kuko utazakorwa n'isoni, kandi wimwara, kuko isoni zitazagukora. Ahubwo uzibagirwa isoni zo mu buto bwawe, n'umugayo wo mu bupfakazi bwawe ntuzabwibuka ukundi, kuko Umuremyi wawe ari we mugabo wawe. Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye, Uwera wa Isirayeli niwe Mucunguzi wawe, azitwa Imana y'isi yose." Haleluya! Hano hantu Yesaya ariko aravuga aya magambo, avuga ngo: "Ndashaka kukubwira wewe, isoni zose wowe waragize, isoni zose umwanzi ashobora kuza kuba yarazanye akaguteza inzu mu mupfakazi." Umupfakazi ahorana ikintu co kumva yuko ari wenyene. Hari igihe uhura n'ibintu, ubura ikintu, ugasigara wumva ufite isoni mu bantu. Ubupfubyi. Jewe nakuze ntafite papa. Papa yapfuye ndi muto, mfite imyaka 8. Bien sûr, urabyumva nawe, mama nawe yari umupfakazi, ariko wabonaga iteka afite ikintu abuze. Wabonaga afite nyene ikintu abuze. Natwe ubwacu nk'abana twumvaga dufite isoni. Abandi bana bavuga papa wabo, tugasigara twumva nk'aho ngo twe kubera iki twebwe. Nakuze mfite ico kintu cyo kumva yuko hariho ikintu umuntu aba abura, hariho ikintu umuntu aba abuze, tumva nk'aho afite isoni, kumva afite mama we wenyene, kubera iki jewe? Ariko Imana yo, haleluya! Aho menyeye gukiza, nkumva ijambo rivuga ngo: "Imana ni we se w'imfubyi, akaba umugabo w'abapfakazi." Izo soni zaraheze. Ntabwo nasigaye numva mfite papa ukomeye kurusha aba bantu bose. Nasigaye numva mfite over confidence ntashobora kubasobanurira. Kubera iki? Numvaga mfite papa waremye isi n'ijuru. Rero ndashaka kubabwira iki: ntabwo isoni zizadukora, ntabwo umwanzi azigera avugiriza impundu kunesha ku buzima bwawe, kuko ngo umwizera wese ngo atazigera akogwa n'isoni. Nimba hari ikindi kintu wiringiye, mwene data, wowe uri ahantu ushobora kuba hari ikintu ushobora kuba wiringiye, ushobora kuba hari ikindi kintu ushobora kuratekereza wiringiye, gikureho amaso. Nta kintu kizokumarira. Ahubwo ikintu conyene niryo ijambo itubwiye, n'Imana itubwiye ngo uwamwizeye wese ntazigera akogwa n'isoni. Azakumara izo soni zose, izo soni zose umazemwo igihe, ubugumba. Hari igihe umuntu aba amaze igihe adafite abana, atarabona urubyaro, akumva afite isoni: "Kubera iki je ntabona iki?" Ico kintu ubura kikagutera isoni mu bantu ni ubukene se, pauvreté. Ubukene buratuma umuntu agira isoni, yumva adafitinga muri sosiyete, yaja mu bantu bafite ubwo bushobozi bakumva nkaho mengo ari ashamed, afite isoni. Ariko ico nico Yesu ari kutubwira muno munsi, ngo izo soni ntabwo zizadukora, ntabwo Imana izigera yemera ko dukorwa izatumara izo soni zose. Nimba uriko urazicamwo, nimba uri mu bihe wumva yuko uri mu isoni, nje kukubwira ngo ntabwo uzazihoramo. Haguruka, haguruka, uruhe gucika intege, wiringire Imana. Imana irahari kugira ngo ikurinde gukorwa n'isoni. Muri Yesaya 50 ku murongo wa 7 n'8 havuga ngo ko Umwami Imana azantabara. Ngo nico gituma ntamwara, ngo mu maso yanje ngo akamera nk'urutare hagakomera. Yo, tuvuge haleluya! Ngo mu maso yanje ngo akamera nk'urutare hagakomera, kuko nzi neza yuko ngo ntazakogwa n'isoni. Kubera iki yumvaga yuko atazakogwa n'isoni? Kubera iki mu maso yiwe hakomera? Nuko yari abizi neza yuko Umwami Imana azamutabara, atazigera yemera yuko amwara, akogwa n'isoni. Kuko Umwami Imana azantabara, ngo nico gituma ntamwara, mu maso yanje ngo hakamera nk'urutare, kuko Umwami wanje atazigera yemera ko nkogwa n'isoni. Ndashaka kukubwira, mwene data, ntabwo Imana yacu twizeye izigera yemera ko dukogwa n'isoni. Ibyo uri kuracamwo izabihindura amashimwe. Wibagirwe ko wigeze kuba ingumba, wibagirwe ko wigeze kubura abana, wibagirwe ko wigeze kuba umukene, uvuge ngo: "Mana, mbega ni jewe, ni jewe, ni jewe ukoreye bino?" Wibagirwe, ubyibagirwe, usigare ubireba nk'amateka. Kubera ko Imana ni Imana ihindura amateka, ni Imana itaje yemera ko tuguma muri situation imwe, ni Imana ihindura ibihe iyo twayizeye. Ndashaka kukubwira iki rero, mwene data? Wewe, hari igihe umwanzi anadutera mu bitekerezo. Hari ibintu umuntu aba yaraciye ngo bimutera isoni byinshi by'ibyaha, ukaba warakoze ibintu bibi, ukaba warakoze ibintu bitari byiza muri sosiyete. Satani agahora akuzanira ayo ma images yo kumva guhana isoni, ukumva ufite isoni: "Bya bintu nakora, mbega ko nahora nsambana kera, ko nahora ni..." Ugahorana ikintu mu mutima kikubwira ngo, ukumva nk'aho mengo ufite isoni. Paul yavuze ngo: "Nibagirwa ibiri inyuma kugira ngo singire ibiri imbere." Ibagirwa. Yesu araje kukubwira ngo, ijambo riratubwiye ngo ntabwo uzakogwa n'isoni, azakumara isoni zose wagize. Ibyo ntuntu byose waciyemo, Imana izazikumara izo soni zose, izazikumara, wibagiwe ko byigeze bikubaho. Iyo ni ijambo ry'Imana. Kuko Umuremyi wawe ari we mugabo wawe. Umupfakazi iyo yamaze gusobanukirwa yuko Imana ari umugabo wiwe, asigara yumva amerewe neza, ntabwo bafite, ayifitiye amahoro. Kubera iki? Kirisito arahari, kuko n'isezerano badusezeranije. Ijambo ry'Imana ntabwo ribesha, ijambo ry'Imana ni ukuri. Imana ni Imana, ni Imana y'amasezerano. Ndashaka dusengere muri iri jambo, kuko Imana yacu ari we Muremyi, ntabwo azigera yemera ko ukogwa n'isoni, ntabwo azigera yemera yuko dukogwa n'isoni. Azaza aho wakorewe n'isoni, azaza ngo akumare isoni zose wowe waragize. Mbega n'isoni z'ubukene, mbega n'isoni zo gusuzugurwa mu muryango, mbega n'isoni zo kuba rejeté n'abavandimwe bawe, mbega n'isoni zo kuba mu kazi batakumva, mbega n'isoni, isoni ni nyinshi umuntu wese ashakisha. Mbega n'isoni zo kubaho wumva nk'aho nta babyeyi ugira, wumva nk'aho wakuze uba ahantu atari iwanyu. Ibyo byose bituma abantu bagira bumva nk'aho mengo kubera iki ntakure mu muryango? Ugasanga umuntu afite ibintu byinshi muri we bituma yumva yagira isoni. Rero ijambo ry'Imana riratubwiye kuri uyu munsi ngo ahubwo uzibagirwa isoni zo mu buto bwawe, n'umugayo wo mu bupfakazi bwawe ntuzawibuka ukundi. Iri ni ijambo ry'Imana. Ibintu byose byaguteye isoni, Imana izaza. Yo, haleluya, haleluya! Imana izaza ubyibagirwe, ubyibagirwe, iguha umuryango. Wakuze utamuryango ugira, iguha urugo, iguha abana. Wibagirwe ko utigeze kubaho udafite umuryango, ubyibagirwe, ubibare nk'inkuru. Wowe uri aho ushobora kuba umaze igihe udafite abana, ukagira isoni: "Imana, kubera iki ntafite urubyaro?" Ariko Imana izaza ubyibagirwe, ikumara izo soni zose, ikubwire ngo: "Ndaje, mwana wanje, ndaje nkumara izo soni." Iguha abana, iguha abana beza, iguha abahungu n'abakobwa. Uzibagirwe, yego, uzibagirwe, bisigare bibagwa nk'aho mengo usigare ubivuga nawe, utanga ubuhamya, ukomeza abandi. Rero Imana yacu ni Imana itabesha, nta wayizeye, nta wayiringiye. Mwibuke Ana. Ana yari afite igisuzuguro imbere ya Penina, ariko igitondo kimwe Imana iramwibuka, iramubwira ngo: "Ana, genda nawe uheke." Imukore ico gisuzuguriro. Sinzi ibihe uriko uracamwo bisa nkaho ari isoni, biguteye isoni, biguteye isoni, ariko ijambo riraje kukubwira ngo ntabwo uzakogwa n'isoni, ntabwo uzakogwa n'isoni. Imana izaza ikumara izo soni zose zo mu buto bwawe, uzibagirwe. Iyi ni saison sha Imana igiye kukuremera yo kukwambika uwundi mwambaro w'ubwiza, atari uw'isoni, ahubwo umwambaro w'amashimwe n'icubahiro cayo. Reka dusengere mu iryo sengesho, umuntu wese ahari abumbura akanwa kiwe, tubwire ngo: "Mana, turashaka, turagukeneye, turakeneye kubona udutabara, kuko turabizi neza yuko uri Imana isezeranye igasohoza." Mana, turi imbere y'amaso yawe, turaciye bugufi tugushimira, kuko ijambo ryawe ari ukuri, ijambo ryawe ntabwo ribesha. Waravuze ngo uhagarara ku itangiriro ukamenya iby'imperuka. Uyu muntu ibyo ariko aracamo uyu munsi, wowe urabizi, wowe urabizi. Nta na kimwe uyobewe, nta na kimwe uyobewe mu kubaho kwiwe, nta na kimwe uyobewe, Mwami wanje, mwimaze igihe bituma agira isoni. Ariko kuko uri Imana ibera hose icarimwe, kuko uri Imana ishobora byose, kuko uri Imana ibereye kugira ngo ihindure amateka y'abantu, turaciye bugufi imbere yawe, Mwami, tugushimira imbere ya byose, kuko wadukuyeho isoni, ukaduha agakiza, ukatugira abana bawe, ukaduha kwitwa baragwa mu bwami bwawe. Iyo ni isoni ya mbere wadukuyeho mu kutwambika umwambaro w'agaciro wo kwitwa abana bawe, bo kwitwa baragwa, bo kwitwa inshuti zawe. Iyo privilège watugiriye, ubwo buntu watugiriye, turabugushimiye, turabuguhereye icubahiro. Turavuze ngo: "Mana, Mana, nubihererwa icubahiro, wowe wadukuye mu banyamahanga ukatugira abana." Ngo twara abanyamahanga ku masezerano, ariko uyu munsi turiko turabenefisiya ku masezerano, ku majambo wivugiye n'akana kawe kugira ngo adusohoreho. Mwami, rero muri kano kanya turi imbere yawe. Uyu munsi waturemeye kugira ngo tuwishimiremwo, uyu munsi waduhaye kugira ngo tuwunezererwemwo, utubwire ijambo. Iri jambo waduhaye uyu munsi, iri jambo uduhaye kuri uyu munsi, iri jambo, iri sezerano udusezeranije kuri uyu munsi, haleluya, haleluya, iri sezerano udusezeranije uyu munsi, Mwami, yuko tutazakogwa n'isoni, yuko uzatwibagiza isoni twagize mu buto bwacu, ni wowe Mana twiringiye, ni wowe Mana twizeye. Reka uyu mubyeyi, reka uyu muryango, reka runo rugo umwanzi yamajije igihe oh bari mu isoni, ndavuze ngo mu izina rya Yesu, uradusezeranije ngo ugiye kudukuraho isoni zose. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu Kirisito, ngo erega nta soni zizadukora, ngo erega nta soni zizadukora, kuko ukwiringiye, kuko uri muri twebwe ari umunyembaraga, ari ushobora byose, ari umuremyi. Turagushimiye, Mana. Turavuze ngo reka uyu mubyeyi umaze igihe ari mu isoni zo kubura urubyaro, reka umuhe urubyaro, Mwami. Turategetse, turategetse mu izina rya Yesu, wowe mbaraga zacu, wowe gakiza kacu, wowe bumbura ikiganza cawe ngo ibyaremwe byose bigahazwa, reka ubumbure ikiganza cawe uhaze kwifuza kw'aba babyeyi, uhaze kwifuza kw'aba babyeyi, utange urwo rubyaro, utange urwo rubyaro. Turategetse ku miryango tuzi yose n'iyo tutazi, turohereje uwo mwuka wawe, turohereje uwo mwambaro wawe wo gukugwaho isoni. Turadeklara umwambaro musha wo gukugwaho isoni mo libo sandala bola dolinda la salia bashaya. Reka uwo mwambaro tuwambare, reka uwo mwambaro ababyeyi bawambare, reka uwo mwambaro, reka uwo mwambaro, reka uwo mwambaro umubyeyi awambare. Mwami wanje, turawukeneye. Reka urwo rugo. Umwanzi yasenye, reka urwo rugo. Umwanzi yagiye agasenya, agatandukanya umugabo n'umugore, reka urwo rugo. Umwanzi yagiye agatandukanya abana n'ababyeyi, reka Mwami wongere ugubake. Wabikora, wabikora, kuko uri Imana ishobora byose. Wabikora ugakura isoni kuri uwo mubyeyi, ugakura isoni kuri uwo mupapa, ugakura isoni kuri abo bana, mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu Kirisito. Abo bana bakiri bato babaye imfubyi, reka Mwami wanje bakuremo iyo soni, mwumve ko ari wowe data, wumve ko ari wowe mubyeyi wacu. Ndabizi neza yuko uri umubyeyi mwiza, warambereye data, ndabibona. Warankuyeho isoni yo kumva yuko ntafite papa, ariko uyu munsi ko tugufite, ariko uyu munsi Mwami wanje turagufite nk'umubyeyi. Uwo mupfakazi, Mwami wanje, yumva yuko, Mwami wanje, afite isoni zo kumva yuko ari wenyene, turavuze ngo oyaye, turavuze ngo reka yumve ko ohereza ijambo ryawe, yumve ko ari wowe mugabo wiwe, yumve ko ari wowe mugabo wiwe kandi uri hejuru y'abagabo bose bari hano mu isi. Haleluya, haleluya! Ni wowe, ni wowe gusa, ni wowe gusa wo kudukuraho isoni zose. Turakumira rero ikintu cose umwanzi yatera kugira ngo, Umwami wanje, ingo z'abantu zikorwe n'isoni. Turakumira, turakumira ikibi cose, turafata mpira imbaraga yose y'umwijima. Rodaramanda latoria bosita yataya, turirukana imbaraga yose y'umwanzi yashaka kuza kugira ngo ikoze isoni ubwoko bwawe, ikoze isoni abana bacu, ikoze isoni abakobwa bacu, ikoze isoni abahungu bacu, ikoze isoni abavandimwe bacu. Turasohora, turasohora, turamagana iyo mbaraga. Turategetse kuri uyu munsi waturemeye, turategetse ngo reka izo soni ntize zigere zegera ihema ryacu, ntize zigere zegera amahema y'abana bawe. Turakumira, turakumiriye ngo izo soni zigende mu izina rya Yesu. Reka imigambi yawe myiza aba ari isohora ku bwacu, reka imigambi yawe myiza aba ari isohora ku buzima bwacu. Reka isohore, Mwami, reka isohore iyo migambi, kuko imigambi yawe ari myiza kuri twebwe, kuko imigambi yawe ari myiza ku bana bawe. Ijambo ryawe riratubwiye neza ngo kuko Umwami mwanzantabara, nico gituma ntamwara, mu maso yanje ngo hakamera nk'urutare, kuko nzi neza yuko ntazakorwa n'isoni. Mana, turagushimiye kuko tuzi neza yuko mu migambi yose y'umwanzi ntabwo tuzigera dukorwa n'isoni. Turabikubwira wa mwanzi we, ibyo utegura byose, ibyo uri kurapuranifa byose, turakubwira ngo ntabwo abana bacu bazigera bakorwa n'isoni, ntabwo izino ngo zizakubaka neza. Turavuze ngo uriya murwayi umaze igihe ntabwo azahera hariya, azahaguruka ahagarare. Turavuze ngo imigambi yawe ntabwo izahama, ntabwo tuzigera dukorwa n'isoni, ntabwo tuzigera dukorwa n'isoni, kuko uri mu ruhande rwacu arakomeye, ni umunyembaraga, ashobora byose. Haleluya! Turagushimira Mana, turakwereka uyu munsi wose, turakwereka uyu munsi wose. Ntihagire umuntu n'umwe umwanzi ateza impanuka, ntihagire umuntu n'umwe. Ndasenya umwuka w'ama accident, ndasenya umwuka wifuza uri prématuré, ndasenya umwuka w'ubugwayi, ndasenya umwuka wose utakuvaho. Ndafata mpiri abantu bagomba kubaho bafite amagara meza. Ndasenya umwuka wateye w'ibigwara bitandukanye, ndafata mpiri mu izina rya Yesu Kirisito. Reka amaraso yawe agende yeze imibiri yabo, ayitunganye, babe amahoro masa, bagubwe neza. Umwuka wose wateze accident mu mpande zine z'isi, ndohereje umwuka wawe. Ubwo aba aje ab'umwansi bohereza imbaraga, natwe duhagaze mu gishingo cyawe, turohereza umwuka w'imbaraga zawe ngo ugende usenye umwuka w'ama accident yose, haba mu mudugudu wacu, haba ahantu hose. Ndadeklara ngo nta accident, nta n'imwe, abantu bagomba kuba amahoro mu izina rya Yesu. Turansi impfu ziri prématuré, turansi impfu, turansi izo mpfu mu izina rya Yesu. Reka abantu babeho, reka abantu babeho kandi babeho, Umwami wanje, igihe wabageneye cyo kubaho. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu, reka abantu babeho, abana bacu bagubwe neza. Amaraso yawe agendagende ku bishimaryango by'ingo zacu n'abana bacu, aho bagenda hose, ibyo batongera byose byatuma abantu bakorwa n'isoni. Ibyo ndabyamaganye mu izina rya Yesu. Reka abantu babe amahoro kandi bagubwe neza, kandi bagubwe neza. Ufite ubukene ugende, Mana, wamara ubukene. Abafite ubukene n'inzara y'inyota yo kugushaka, ugende, Mwami wanje, ubamare iyo nyota, ubambike imbaraga, ubakomereze amaboko. Abakora akazi bagire, Mwami wanje, bakora akazi kabo neza, kandi imbuto batera bunguke kenshi. Urakoze, Yesu. Faveur yawe igendane natwe, igendane na buri wese mu byo dukora byose. Turagushimiye, turaguhaye icubahiro, kuko utazigera wemera ko abantu bawe bakogwa n'isoni. Urakoze, Yesu. Tubisenze mu izina ryawe rya Yesu Kirisito wapfuye kandi akazuka, amen.